Gahunda yo guteza imbere icyanya cy'inganda cya Rwamagana kiri mu murenge wa Mwurire, gikoramo inganda 10, ahari izindi enye zirimo kubakwa, ndetse hari na gahunda yo kwagura iki cyanya, ni imwe mu ngingo y'ubudasa bw'aka karere, nk'uko Guverineri Gasana Emmanuel yabibwiye abanyamakuru muri iki cyumweru, ubwo yabagaragarizaga ko ubu buri karere mu ntara y'Uburasirazuba gashingiye ku budasa bwako. Rwamagana hari industry park. Ibi ngibi byo ko ari bine: amagare, imboga n'imbuto, Bella Flower n'icyanya cy'inganda. Ukavuga uti: "Nibyo ngiye kujyamo, ibisigaye bizajya biza, ariko reka mbitunganye neza, noze umurimo, ntihagire undusha." Icyo ugiye gukora cyose ugikore neza bishoboka, kugira ngo nawe umusaruro ube mwinshi kandi mwiza. Rero ibi ngibi by'ubudasa, ibisigaye tuzaba tubibona, ariko reka dushyire imbaraga nyinshi muri iki kintu, ntihagire uturusha. Ibyo bita quality management, quality productivity, ubikora neza kurushaho. Iyo ugeze mu cyanya cy'inganda usanga abahawe akazi bakora bashishikaye, dore ko abenshi ari urubyiruko ruvuga ko ahageze uruganda haba hageze iterambere ritihariwe na nyir'uruganda, kuko rutanga n'akazi. Runo ruganda rumaze kubakwa rwahaye abana benshi akazi, cyane cyane abana b'abakobwa. Urumva, kuba barampaye akazi nkaza gukora hano byaramfashije cyane na bagenzi banjye, kandi rukoresha urubyiruko rwinshi. Tuba turi mu buzima bubi, kuko ubu turi gukora tukabona amafaranga, tukiteza imbere. Ndabashimira cyane kuba bararushinze, nkabasha kubonamo akazi, nanjye nkaba hari icyo ndi kugeraho, mbasha kwigurira amatungo, nkagira icyo ngera, nkaba nteganya kuzagira icyo ngeraho muri ayo matungo. Umuyobozi w'akarere ka Rwamagana, Mbonyumuvunyi Rajab, yemeza ko icyanya cyagenewe inganda cyatangiye kubyazwa umusaruro, kuko inganda zitanga akazi zituma ibyatumizwaga mu mahanga bigabanuka, kandi izi nganda zikaba zarahaye abaturage benshi akazi, cyane cyane urubyiruko rukivana mu bushomeri. Ziriya nganda zahaye abaturage akazi, ziriya nganda zatumye tubonera hafi ibyo dukeneye. Ibyatumizwaga hanze bikaza bihenze, ubu ntabwo tukibitumiza, tubigura mu Rwanda. N'abandi Banyarwanda badatuye mu karere ka Rwamagana nabo babonye ibyo bakeneye. Noneho na ya madovize u Rwanda rwakoreshaga rutumiza ibintu hanze, ahubwo aguma mu gihugu, akadufasha kubaka u Rwanda. Iyi mishinga rero yose, abaturage bayungukiyemo, igihugu cyayungukiyemo, n'akarere kayungukiyemo. Magingo aya harimo gukorwa imihanda ijya muri iki cyanya, ikaba izashyirwamo kaburimbo, hakazakorwa kandi umuhanda uzazenguruka iki cyanya cy'inganda. Ikindi cyakozwe ni ukongerera imbaraga amashanyarazi agera muri iki cyanya, kugira ngo inganda zihajya ntizizahure n'ikibazo cy'amashanyarazi adafite imbaraga nke.